bishimye no kuba mbabona mwese tudaherukana. Bizo warumukumbuye gute? Ndimukumbuye birumvikana usibye ko tunavugana kenshi umunsi ku wundi ariko definitely physically nabyo biba bikenewe. So I'm happy to see him. He's my young brother. So good to see him again. Ugarutse utume mu gitaramo cya Baba experience mumubona n'abakobwa beza cyane ba Kigali protocol babambaye nawe imipira myiza cyane ya Baba experience uramubona cyane bintu hano mama ubona umwari beza cyane ba Kigali protocol Humble Jizzle nawe mbibutse ko Urban Boyz nayo izaba yabaye cyane mu gitaramo cya Platinum P yise Baba experience Humble Jizzle nawe yazaba habaye bwo rero usabwa no kugura tike yawe kugira ngo nawe uzabashe kuba uhari gatanu kuri gatanu uzabe useruka muri icyo gitaramo cyiza cyane no mujene nawe mu bakoze ibikomeye cyane mu muziki nyarwanda urumva no mu bakoze mu muziki nyarwanda bagize bakoze ibintu bya danje cyane bakoze ibintu bya danje cyane bibutse ko kandi sa turi kumwe nta muri nyo smart designer no mujene ujye nize cyangwa muhamagara ku 0781714148 cyangwa cyafashe korera mu isoko rya yaje mani yaje muri fro ya mbere Nizo hindukira aho ngaho Nizo kabos what's up Humble Jizzle old boy Mugafate. Ewe zikona zoni zao. Babiri ku rugamba murababona. Bari batatu ku rugamba ariko ngo ni babiri ku rugamba ariko no bona kazi kawe kagomba gukorwa cyane. Akazi kawe kagomba kugakorwa cyane kabisa. Hango tizo karibu mu Rwanda nyuma y'igihe kinini udahari. Uriyumva gute kugaruka noneho mu Rwanda nanone? I'm happy to see him. He's my young brother. So good to see him again. Ugarutse utume mu gitaramo cya Urban Boyz ariko noneho uje umwe ni cya baba wibuke aje mu atume mu gitaramo baba experience na Urban Boyz muri yumva gute nyuma y'imyaka mutagaragara utekereza ko ku kibuga cy'indege bizagenda gutya ariko urumva hari abantu ba mihandi bitandukanye muzaza turutse yinturuka iduhurira hano hagati nyine ariko nyine ya birasanzwe utumira Urban Boyz mwari mumaze igihe kinini mudakorana wabyakiriye gute wowe hanyuma ubwo nanize aradufasha ahita dusobanurira uko nawe yabyakiriye definitely hari impamvu yabikoze cyane cyane ko Dream Boyz Urban Boyz turi mu bantu bagiranye amateka akomeye hari indirimbo bagira yitwa ngo dufitanye isano so dufitanye isano ariko mu bundi buryo bwa business byari so competitive hagati yacu na boss like unfortunately today we are two nawe numwe ariko byose haraho bihera tu I think that's why he's bringing us here wabyakiriye gute gutumirwa na Platinum mwahanganye muri Dream Boyz akagutumira mu gitaramo none agatumira Urban Boyz ushizemo akantu kabo oya Sizema kantu kabi ko kuvuga guhangana. Yo hazamo guhangana ntago yari kudutumira. Biriya ni bya music, ni game ya music. So iyo hazamo kuba arihangana n'urwango ntago yari kudutumira. Me narabyishimiye muri rusange nta n'utanabyishimira. Ahubwo ngiye ndi kubwira abanyarwanda bazahagere kuri uwo munsi n'ibindi biri gutegurwa muri no minsi byibuze yasigaye nk'umunsi umwe. Bagende babikurikira nibyo aribyo byose ndizera ko show izabigeza
Uko mwari turi ku kibuga mpuzamahanga cya Kigali I Kanombe aho twaje kwakira witwa Humble Jizzo ni umusore mu itsinda rya Bonny Boys n'umupapa utuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho yitabiriye igitaramo cyitwa Baba Experience ni igitaramo cya Platini P uyu nguyu mwamenye mu itsinda rya Dream Boys nyuma yaje gutangira gukora umuziki ku giti cye cyangwa se Carrière Solo umusore akaba yateguye igitaramo kimwe ku itariki ya 30 ni umusibe ejo kuwa gatanu ngo bivuze ko ni ku isabato cyangwa se ni samedi cyangwa se ni kuwa gatandatu tewe nuko ubu byumva ni gitaramo kiza kirimo abahanzi bagiye batandukanye barimo Urban Boys ndetse na Zoo Trap harimo kandi Mr Kagame ka Norris Butera harimo na Ringabo ndetse na Eddie Kenzo harimo Zoo Trap ya na bamwe mu bahanzi bazaba ari benshi cyane bazitabira icyo gitaramo abandi baransove baranyisove byatari ni gitaramo navuga ko kizitabirwa n'abantu bo mu gihe cy'ambere bo mu gihe cyitangira bihangwa rya muziki nyarwanda n'abantu bavuga ko bizaba biryoshye byatari kwira ko bazaba abantu bumva indirimbo bazi mu mutwe indirimbo zaba babyinda banazizi mu mutwe bashaka kuziririmba ibintu navuga ko ari byiza bya hatari ewana bya hatari So turi ni gitaramo kwinjira n'ibihumbi 5000 asanzwe kwinjira n'ibihumbi 10000 muri VIP ndetse ni meza y'abantu umunani ku 200,000 urumva ko ni gitaramo navuga ko imyiteguro yacyo irimbanyije kuko uganire n'umusore witwa Platini akubwira ko amari yaso cyangwa se imyiteguro yo gusubiramo indirimbo no gutegura igitaramo muri sange yageze kure kandi ukaba wamenya ko witwa Eddie Kenzo yagomba ko yageze mu Rwanda ku isaha 5 biza gusubikwa itike y'irimbo rwa akaba ribuze kugera mu Rwanda mu rukerera rwo kuri uyu wa gatanu kwisaha isaha 11 nabagomba kuba garagara mu kiganiro n'itangazamakuru giteganyijwe ku munsi w'ejo yes ni turi ku kibuga mu kwakira witwa Humble Jizzo mu itsinda rya Urban Boys nyuma y'indirimbo ifi no gukora tour mu media zigiye zitandukanye harimo no Trace Awards no muri Trace FM ndetse na Trace TV yo mu gihugu cya Kenya ishami ryo mu gihugu cya Kenya no muntu ugeze mu Rwanda ku ino saha isa 12 aho yitabiriye igitaramo cya Baba ni Baba Experience ni igitaramo kirimo sigma zigiye zitandukanye harimo no guhuza abato n'abakuru cyangwa abihanga ry'umuziki n'abo muziki ugezeho aho muziki ugeze ariko kanya harimo ibihe bya mbere by'umuziki ibihe muziki ugezemo ndetse tuzabasha no kureberamo ngo ni iki gikurikiraho aba legend aba niyo kama bahurije hamwe kuri stage imwe tukareba ngo ni igishyi kizavamo igitaramo kitezweho kandi udushya dukomeye cyane nyuma yaho uyu musore itsinda rya Dream Boys ritandukanye rimwe mu bibazo wenda Humble Jizzo nubwo ati atigeze ahatinda ariko bamubaje bati se utekereza kuki kuba Platini yaragutumiye aravuga ati kuba uwitwa Safi yaravuye muri Urban Boys tukadusigaye turi babiri no kuba uwitwa Tuye Musata kiri muri Dream Boys akaba asigaye Platini ibyo byose ubona ko ni amateka duhuriyeho abantu basubiye inyuma back in the days itsinda ryitwa Dream Boys n'itsinda ryitwa Urban Boys
Boys ni umwe mu matsinda yagize uruhare mu gutera imbere k'umuziki nyarwanda. Ni umwe mu matsinda yakunzwe n'abatari bake. Amwe wasangaga umwe ari ku Rwanda rwa Dream Boys, umwe wasangaga ari ku rwa Barry Boys ubwo muri buka indirimbo za Barry Boys zirimo nka wamo iki, zirimo reka mfukame, zirimo n'izindi muri buka n'isano ya Dream Boys muri buka nyinshi cyane za magorwa zagiye zirimbwa n'iryo sinda ryitwaga Indatwa. Uyu munsi none rero kuba umwe iryo sinda ryatandukanye mwaka wagiye gukora igitaramo nyuma yaho atangiye gukora kariyeri ye yise Baba Experience. Ni ibintu binini cyane nekeza ko nuguhaguruka buri wese akajya kumushyigikira. Ni byinshi cyane byitezwe muri kino gitaramo kirimo bamwe mu bahanzi badakunda kugaragara mu bitaramo cyane, navuga nka Mr Kagame n'umwe mu raperi beza cyane dufite bitunguranye kabisa kugaragara mu bitaramo bitandukanye byane Kigali mu Rwanda, ariko n'umwe mu bantu badashidika nkaho byanga bikunda bamwe mu bazitabira kino gitaramo bazanogerwa n'umuziki we Urban Boys. Nago mwarimu yiherutse muzanogerwa n'umuziki wayo, bavuga ko imyiteguro bageze kure nkuko uwitwa Nizoka Boss yasanganiye mugenzi we Humble Jizzo, avuga ati imyiteguro imeze neza abantu bazaze muri Camp Kigali hanyuma tubahe show. Yes, ni Urban Boys yarikumbuye cyane mu Rwanda nyuma y'indirimbo ni Mama ndakeka bahere basorejeho ku itsinda ryabo bari batatu baza gukomeza ari babiri ariyo Nizoka Boss ndetse na Humble Jizzo. Nyuma y'uko indirimbo na Iyanya nyuma yo kwambutsa umuziki mu Rwanda bakawugeza ku rwego mpuzamahanga, ni imwe mu matsinda yarakomeye kurusha andi matsinda mu Rwanda, ni imwe mu matsinda yabayeho ameze neza bya hatari. Ni Baba Experience, ni Baba Experience izitabazwamo witwa Norris Crema wo kwa Crema urimo Nelly Ingabo ni Kina Music muri rusange zaba yahateraniye kuko mwirirwa ko na Platin P nawe yabaye muri Kina Music. Ni nyuma y'igihe kirekire bagiye gukora igitaramo, navuga ko kizitabirwa n'abantu bakunda umuziki apana abashaka ngo hagezweho iki hagezweho n'iki, nabo bazitabira ariko akenshi n'abakunzi b'umuziki nyarwanda kuva aho watangiriye cyangwa bababonye ukura unazamuka ubu umuntu umuziki munini. Navuga ko ari ibintu byitezweho kuba ari ibintu byiza, ibirori byiza bizarangwamo n'aba legend n'ababiteguye tubiboneraho n'ababiteguye ko ari igitaramo kizaba kirimo abantu navuga ko baba legend cyangwa abagize uruhare mu muziki nyarwanda mu kuruhare runini bya hatari. Ni igitaramo cyari kitezwemo umurundi witwa Big Farious. Uyu nguyu ku makuru ngeraho ashobora kutaza kuba agera i Kigali bitewe n'uko ibihugu byombi n'ubundi bitanabanye neza, umutekano w'ibihugu byombi bitameze neza, rero bikaba byakoma mu nkokora witwa Big Farious kuko niba bavuga ngo uwitwa Eddie Kenzo aragera i Kigali mu gitondo ku isaha 11 ariko uyu munsi wa none ukaba utaramenya amakuru y'uwitwa Big Farious ko agomba kuzagera ryari. Byose ni ibishobora kwereka ko wenda ashobora kutagaragara muri kino gitaramo, ariko ntekereza ko n'abahari abari kuri lineup n'abahanga nta gushidikanya ko rwose byanga bikunda nabyo bazabona igitaramo cyiza cyane. Urebye nk'umusore witwa Zeo Trap nawe uzaba ugaragara muri kino gitaramo, n'umwe mu basore bameze neza cyane barimo gukora hip hop yo ku rwego rw'ejuru. Urebye nka beef yagiranye n'uwitwa Holix ndetse na Ish Kevin, ubona ko ni bamwe mu bagiye muri Movoma navuga bituma showbiz yongera gushyuha. Uyu munsi none uwitwa Norris Butero wese no gushyira indirimbo hanze bivuga ngo uzitabe irimo ubutumwa bwiza cyane bukomeye cyane kuza kumubona kuri lineup nabyo ni ibintu umuntu atashidikanyaho cyane. Uwitwa Nelly Ngabo n'umwe mu basore b'abahanga umuntu atashidikanyaho ariko badakunda kugaragara mu bitaramo, ubwo rero kuba babona kuri lineup nawe nizera ko ugomba kuza kunogerwa n'ibyo uzabona muri Camp Kigali. Bivuze ko ibihumbi bitanu amafaranga menshi, ibihumbi cumi amafaranga menshi, mugomba kuva impande zose zitandukanye kugira ngo muze gushyikira umusore witwa Platini. Kuba akoze igitaramo nyuma yo gutandukana na groupe ni ibintu byiza cyane, na achievement y'uko burya umuziki aba ari impano, aba ari inganzo. Ariko uwitwa TMC bakoranye muri Dream Boys yagomba kuzaba hagaragara, ariko bitaje kuba bikunda y'uko ahaboneka, ariko byanga bikunda nta kibuzi mara gucuranga, byanga bikunda tugomba kubona igitaramo cyiza cyane cya Baba Experience kuri uyu wa gatanu cyangwa se ku isaha tatu cyangwa se samedi cyangwa se Saturday bitewe n'ururimi rukorohera. Ubwo rero icyo nabwira abantu ni uko Camp Kigali bagomba kubaza tugashyigikira umujene, abantu bakunda hip hop irahari, hari Zeo Trap arayihagara. Ntekereza ko Platini yabikoze neza cyane kuko yagiye areba mu ngeri zose, yaba hip hop irahari, yaba R&B irahari, ubona ko ingeri zose. Yes, n'ubu navuga ko bakoze schedule nziza cyangwa bakoze list nziza mu bihe bya kera, iby'ubu ngubu rap R&B afrobeats n'ahantu hose bisanze. So navuga ko twakangurira abantu kwitabira igitaramo ku munsi wa gatatu isaha isa kuri nyuma zabafunguye amarembo buryo buri wese yakitabira kuri Camp Kigali. Ugomba kuba uhari kabisa. Witwa Eddie Kenzo wenda kugira ngo tumukomezeho dusoza witwa Eddie Kenzo n'umwe mu artiste
bameze neza cyane mu gihugu cyo kuvuga mu rukundo no witwa Lutwa Fiona ni minister w'ubungo mu gihugu cyo mu yagaciro kumunsi wejo kuwa kane nibwo witwa Dickens yahuragana His Excellency Museveni ubona ko numwe mu basore bameze neza cyane kandi bagiye bakonga mu ndirimbo zitandukanye nka weekend nekeza ko zayikubita abantu bakaryoherwa City cya Rossi n'izindi zitandukanye rero umuntu uzaza kanciganire keza ko nagiyombo kuri performance nziza cyane za Platini akomba kuzabona ko Platini numwe mu basore bazi kubyina abategura stage ye neza cyane ubona ko rero byanga bikunda abantu bashaka kuzaryorwa nibindi twavuga mu cyamake yes nibindi twavuga ariko ni navuga ko ari Eddie Kenzo twari twiteze mu gitaramo cya Yago nitwaza kumubona ariko twamenyeshejwe wenda ko ari buze mu gitondo cya kare isa 11 ndetse n'igice nibwo yarageze Kigali mu Rwanda ku butaka bwacu sareka dutegereze turengo mu gitondo haravamo iki arahagira mu Rwanda then tubone gukurikizaho nibindi byose ni ikigano kiri bubeho mu gitondo nawe nitangaza makuru nyuma hazaba n'ikigano nitangaza makuru byose muri rusange usije wagiye kumwakira so nibintu navuga ko ari byiza cyane kuri Platini P ndetse n'abahanzi nyarwanda mu rwego rw'uko mfite n'amakuru ko azashutinga indirimbo we na Yago amakuru we na Yago yes Eddie Kenzo na Platini ya bazadukodinga bagomba kuba bashutinga urumva ko n'onde n'umwe mu bajene twa dutu Eddie Kenzo waburanye na uwitwa Yago barabonye mu gihe cyo gukora indirimbo ngo Yago ni wabuze ibintu bya Yago bona ko bari story ndende kuko no mujene navuga ku rugendo rw'umuziki rutamuhire ya bamwe biyitaga inshuti bataje kwamfasha Yago nekereza ko wenda ni ikindi kintu gitandukanye n'ibi ngibi twari turi ariko nawe nekereza ko ni inkuru ndende nekereza ko rero abantu bamutegereze bazaza kumushyigikira ndimo nka si cyarose nekereza ko azayikubita kanshigare rwose igahaguruka muzaze tuyuze dushyigikira umuvandimwe kwinjira n'ibihumbi 5000 asanzwe hose n'ibihumbi 10 muri VIP ndetse n'ibihumbi 200 kuri table let's go Sibyo ngibyo mwakoze cyane rero ngo muzakomeza gukurikirana amakuru y'igitaramo cya Platini uko azagenda bakugeza igitaramo kibaye tuzaba tunahabere tubakoreye ama interview na bimwe mu byamaremo amutekereza cyatugire cyo tubibabariza mwakoze cyane kudukurikirana